ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Bino bintu ni icyitonderwa, ntugakunde kubifata bivuye mu biganza by'undi muntu. Si uko buri muntu wese yagukoreraho ibintu bitandukanye bibi, ntabwo abantu bose ari uko bakora ibintu bibi ku bandi, ariko bibaho cyane, bamwe barabikora. Ikintu cya mbere, nujya gutira imbabura cyangwa kuyitiza, ntukayiha umuntu yitije mu biganza bye, ujye uyishyira hasi ayifatire, cyangwa se niba unayitira azajya ayishyira hasi nawe yifatire. Arayiguha ariko uyiguhereza mu mutima ati ntuzigere wongera gushyira ku mbabura ukundi, kandi kuko bigakunda. Uba ufite amafaranga, ufite aho ukura ibyo kurya, ariko ukajya ubona bigenda bicumbagira ukayoberwa impamvu. Amagambo arakora se, imitongero ni ikizi, ni uko bayikora. Hanyuma wenda umunyu ntabwo ari byiza ko bawuguha ugashimira, kiriya cyo uzakibaze n'abakuru bazakubwira impamvu. Ikindi kandi ntuzawufata uvuye mu biganza bye, uzareke awushyire nko ku kantu aho ngaho uwifatire. Ntabwo ari byiza, kuko iyo ari umuntu utari udafite ugira umutima mwiza, wenda utakishimira ubuzima ubayemo, usigaye ubona ubuzima bwawe ari bwiza kurusha ubwe, arawuguha noneho akavuga ngo ntuzigere ugira icyanga mu buzima bwawe, utazigera ugira uburyohe mu buzima bwawe, kandi bigakora. Amagambo ni mabi kandi ni meza. Ikindi nko ku bantu b'abahinzi n'ubutaka, kwa kundi uba wegeranye n'umuntu muri ruhande rw'umurima, agakora ubutaka mu murima mu mitwe y'intoki akabuhereza mu biganza byawe, aravuga ngo ntuzigere utsinda, kandi kuko ntiwigere utsinda. Uramutse umenye ko ari byo yavuze, wasenga bikavaho, ariko ntabwo uba uzi ko byagenze. Ikindi kintu ni ikibiriti. Ikibiriti ashobora kukiguha, gutizanya ikibiriti mu baturanyi ni ibintu bisanzwe, ariko hari igihe aba ari umuntu ubigambiriye akakwangiriza nk'ubuzima, akavuga tumva ntuzigere ugira umuriro muri wowe, akaguha ikibiriti mu biganza ariko ari kukubwira ku mutima, kandi wowe ukamubwira disingi urakoze kuko uba utazi uko yabigenje. Ni byiza rero ko niba byarabaye nta kibazo, ariko ufata amazi uyashyire mu kantu uyabike iminsi irindwi uyasengera nshuti. Amagambo imitongero dutongerwa akurwaho no kwizera, akurwaho n'amagambo natwe tuvuga mu isengesho, ya magambo y'icyizere tuzamura natwe mu isengesho ryacu. Hanyuma rero uyabikemo iminsi itandatu, umunsi wa karindwi mu gitondo uyakarabe, bya bindi byose bigende bino mvuze haruguru, bya cyanga cyongere kigaruke bwa buryo, bya bindi byose bikwiye kuba mu buzima bwawe. Hanyuma ugende witurize, bizasubira mu buryo uwabikoze amwarirwa aho ngaho. Mwakoze kubana nanjye, Imana ibahe umugisha, ndabakunda.